Umunsi ku munsi uruganda rwa sinema Nyarwanda rwunguka abakinnyi bashya. Buri mwaka havuka abakinnyi bashya ba sinema banyuranye binjira muri uyu mwuga bagashyira itafari mu kubaka uruganda rwa sinema. Abakunze kuvukamo cyane ni abagore n'abakobwa. Buri mwaka havuka benshi kandi banashoboye, tukaba tugiye kuganira ku bakobwa icumi bamaze kubaka amazina muri uyu mwuga wa sinema. Umukobwa wa mbere ni wa Nkusi Nkusirinda. Uyu ni umwe mu bakobwa bitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda ry'umwaka 2021 gusa yaje kuryikuramo ubwo bari mu mwiherero. Kuri ubu Rinda yiyeguriye umwuga wa sinema aho hagaragara muri filime zigezweho mu Rwanda, izi zirimo Bamenya series, Depression series n'izindi. Uretse gukina muri filime, Nkusirinda amaze kuzamura izina rye mu kiganiro cyitwa Sunday Choice Live gica ku Isibo TV buri cyumweru. Birenze no kuri ibyo kandi uyu mukobwa ajya mu mashusho y'abahanzi mu ndirimbo zabo. Umukobwa wa kabiri ni Nyambo Jessica. Nyambo Jessica ni umwe mu bakobwa bagezweho muri sinema Nyarwanda, akina muri filime zitandukanye zikunzwe zirimo Umuturanyi, The Message n'izindi. Uyu mukobwa nyuma yo kugaragara muri filime zitandukanye agakundwa n'abatari bake, ubu asigaye afite filime ayobora kaneye kinamo yise The Message na Miss Nyambo. Umukobwa wa gatatu ni Gihozo Aria. Gihozo Aria yamamariye muri filime Makuta series ya Kalisa Ernest, yanakinnye muri filime yitwa Urugo Rwanjye. Nyuma yo kugaragara muri izi filime, Aria ni umwe mu bakobwa bakurikiranwa na benshi ku mbuga nkoranyambaga. Umukobwa wa kane ni Ndahiro Natasha. Uyu yatangiye umwuga wo gukina filime mu mwaka wa 2021 atangirana na filime y'uruhererekane yise Natasha series yakinnye afatanyije na musaza we Ndahiro Willy, akaba ari umwe mu bo byahiriye. Uyu mukobwa yarasanzwe akunzwe na benshi ku mbuga nkoranyambaga mbere y'uko yinjira muri sinema, gusuretse na Natasha series ari no gukora izirimo Love is my sin. Umukobwa wa gatanu ni Isimbi Sisi. Isimbi Sisi Siveta yamamaye nka Blenda muri filime y'Umuturanyi. Uyu mukobwa ni umwe mu bagarukwaho cyane muri sinema Nyarwanda, bikaba byaranatumye umuhanzi Karufani Govinda bakinanaga muri iyi filime akora indirimbo yamwitiriye yise Blenda akanayigaragaramo. Umukobwa wa gatandatu ni Sonia Mutako. Sonia Mutako uzwi nka Mutako biturutse muri filime akinamo yitwa Indoto series. Uretse gukina filime, uburanga bwe bwatumye amwe mu bahanzi bamwiyambaza mu gufata amashusho y'indirimbo zabo, aho yagaragaye mu ndirimbo ya Gabiro Gitari yitwa Koma n'iya Ruti Joel. Umukobwa wa karindwi ni Nyampinga Lea. Nyampinga Lea wamamariye muri filime y'uruhererekane ya Bamenya series, ahakinamo yitwa Tamu, ni umwe mu bakundwa n'abatari bake. Uretse gukina filime, uyu mukobwa afite n'amaduka y'imyenda yamamariza. Umukobwa wa munani ni Umutoniwase Nadia. Umutoniwase amaze kubaka izina muri sinema Nyarwanda binyuze muri filime Umuturanyi aho akina yitwa Muganga. Uretse kuba uyu mukobwa asanzwe azwi muri filime Nyarwanda, yagerageje kwitabira irushanwa rya Miss Rwanda mwaka wa 2022 birangira atabashije kubona itike yo kujya mu ijonjora ry'ibanze ryatangaga abajya mu mwiherero. Ni irushanwa yitabiriye nyuma yo kwitabira rya Miss Global Beauty Rwanda akanegukanamo ikamba rya Miss Popularity. Umukobwa wa cyenda ni Irafasha Sandrine Leponce. Uyu mukobwa yamenyekanye muri sinema Nyarwanda biciye muri filime zitandukanye harimo Matayo High School, Indoto series na City Made, uretse rero no gukina filime akaba asanzwe ari n'umuhanzikazi. Umukobwa wa cumi ni Ange Muvunyi. Ange Nina Muvunyi amenyerewe muri filime y'uruhererekane yitwa Indoto series aho akinamo yitwa Mimi, ni umwe mu bakina sinema bakunzwe na benshi muri iki gihe. Uretse gukina filime, umuhanzi Andy Bumuntu yamwifashije mu mashusho y'indirimbo On Fire n'Igitego. Aba ni bamwe mu bakobwa bakunzwe muri sinema Nyarwanda, gusa hari ubwo wabuze undi ukwiye kuba kuri uru rutonde cyangwa se ururiho utabikwiriye, waduha ibitekerezo.